Ndishimye nyine bya hatari cyane, ariko mu buzima bwanjye ntabwo, usibye na moto, nta nubwo nzi no gutwara n'igare, nta n'igare nagiraga. Usibye akazi kanjye konyine nakoraga, nta bindi, ariko ndishimye nyine tu. Wicaye hariya kuri kiyosike ku muhanda, hanyuma ujya kubona ubona baraguhamagaye. Barampamagaye. Wiyumvisha ute? Nyine nabanje kugira ngo ni bya bindi nyine ba basikama nyine duhorana nabo umunsi ku Abasikama ni munsi. abatekamutwe. Ni abatekamutwe bahamagara biyitiriye abakozi ba MTN ngo watsindiye ibi n'ibi. Bo nyine nabanje gutuza, amaze gukupa mpamagara abayobozi bankuriye, ngenda babaza se iyi nimero impamagaye, nyine mbabwira ukuntu bigenze, bambwira ati iyo nimero niyo ihamagara abantu batsinze. Numva ndishimye, sinabyiyumvishaga, ndishima nyine tu, yego. Hanyuma nonaha wicaye kuri moto yawe, ntabwo wigeze uvuga ngo no gutwara igare ntiwigeze ubyiyumvisha, ariko nanone uri kuri moto. Iyi moto mu buzima bwawe iraje nk'impano kandi yo mu bicu. Yo mu Ivuye bicu. hehe? Muri MTN. Mu bi Mu bicu. Mu bicu. Hanyuma rero igiye kukumarira iki mu buzima busanzwe? Ubwo urumva bo ntabwo yabura ikintu imarira mu buzima, bwizahindura n'uburyo nari mbayeho, njye mu muhanda ry'imverisa amafaranga, twagure n'imikorere, ubuzima nyine bukomeze kugenda neza muri rusange.